Na bari mu Rwanda no hanze bose imana yamukoreye umugisha. Umunsi wo kuba n'umutumirwa uzi neza cyane amateka y'ahantu muri iki kigwa cyangwa kuri iki kiyaga. Akaba ari wowe umubyeyi Sante Francine, Se Francine. Hano hantu twabatangiye wibwira amazina abagenda badukurikirana impande n'impande ariko bikanarangira dusobanuye amateka ya hano Imana iri umugisha. Ego Francine nu curi de comedie, ca nu comedie cu bun. Este coco, a baba, nu coco. Gustinge cu vinul, jos se dea de viva, gustinge cu viva de gavaza. Este barabaza, naga, ma ca va șira cura nu mă buie, ce va va fi cura. Gonii rumani, omul cu omul, va rămâne za naga, va sare, va cam interesa. Va rămâne za naga, va fi de mureva. Na mateca, na nimic cu omul de nago. Ariko nta mateka yabaye wazwi cyane. Ibi nibyo ngo nakarwa ko umukobwa n'iryo zina ryawo. Ese bamuterekagaho bakamufatira indi buyobo zo kubitaho. Oya, oya. Baramuterekaga gusa nyine aho imibika turuma yazarambirwa kwidumbura mu mazi. Ariko harimo abagirirwa mu buntu mu mateka, abanyekongo bakiyongera, abashi bakaza kwitwarira abanyarwanda kazi. Ariko ubona uhagakiza amahirwe abandi ba imibu yarabarumaga barambirwa mu gihe inyeganyezi kifungura bikarangira birangira ariko ntibikiriho ntabwo bikiriho Imana ishimwe haleluya ntibikiriho ntabwo bikiriho ni ukuvuga ngo mwarasaga agatereka umuntu kuri iri buye imibu ikamurya imibu ikamwica kugeza igihe azananirirwa n'inzara akikubita asaga apfa akahita imanuka muri amazi akikubita rero twageze kuri iki kigwa ndetse twageze kuri ibi mwese murabibona twari tuje kuhakoreye ikiganiro ariko tujya dushingiye ku ijambo ry'imana ryo gusoma amateka ya bibiliya turi ku ijambo rivuga uburyo yesu yari inshuti y'uwo bitaga lazaro yesu yari inshuti ya lazaro igihe kimwe lazaro haza kubaho amateka y'uko lazaro ngo yesu ngo yabagayo kuba igihe kiragera lazaro aza kurwara ariko yesu atakihari icyo gihe yesu adahari aza kwigendera amaze kugenda ngo lazaro ararwara. Turashaka kuvuga ku kintu cyitwa kurwara lazaro amaze kurwara n'igihe kigeze lazaro ajya gupfa ariko bibiri isobanura ko yesu yigeze akora ikintu ngo yagiye akomeza nuvuga ngo yavuye muri icyo gihugu asa nk'uhunze ariko amaze kugenda agiye ngo umwana we yayira ararwara ndetse ngo aza no gupfa. Noneho abafarisayo hari imihango ibiri abafarisayo bavuga ngo iyo umuntu yamaze gupfa ibyo bikarangira akamara gupfa ngo baramushyindura byo bikaba birarangiye. Noneho abasadukayo bo baravuga ngo iyo umuntu yapfuye ngo azukira ahandi bivuge ngo niba ari mu Rwanda ashobora kuzukira nko muri Amerika akavukira kwa Bill Gates
akaza ari umuntu nyine ukomeye twavugaga hano kuntu hari umuntu uhasaga atari uwo gupfa imana ikahamufata ikahamukura abanyekongo bakaza bakitwarira abanyarwanda ariko abanyarwanda batakibashaka Imana ikamuzura agashiduka ari muri Kongo kana akaba n'ubu bagiye bavaho imiryango bivuze ngo ntago umuntu ashobora kwikikimira nubwo benshi babikiraga ariko barabakira Bibiri sonu muri twarasaho ngo arangije ararwara ariko Yesu ko yabonaga atari ugupfa ntago yabonaga yabonaga ko iyo ndwara ariyo kumwica ahubwo ariyo kuhe Imana icyubahiro noneho Yesu hari ikintu bita betting ujye cyumva abantu bajya betting bagakora ibintu by'imihango bakagenda bakabetinga amafilimu nuza amafarashi bakabetinga imikino bakinywa amafilimu imipira ikipe ikinze ikaba ari ibasha kugira gute ikaba ariyo ibasha kubona amafaranga noneho rero hari igihe ugatsindwa agasohoka babonye noneho rero Yesu yari afite ikibazo cy'uko batemeraga abafarashi bene babo batemeraga umuzuko haleluya ntabwo bemeraga umuzuko kuko abasaduka nabo bakavuga ngo iyo umuntu yapfuye ibyo yabwira ngo iyo umuntu apfuye ngo azukira hano rero Yesu yashaka kubabwira noneho Yesu yavuga ngo niwe kuzuka muri icyo cyari bavuga ngo niwe kuzuka niyo yaba yarapfuye azongera kuba tubona hano ko hari abantu bari kugomba kwapfira ariko Yesu akabazuka bakatwarwa n'abandi bagatwarwa n'abanyekongo bakongera bakaba haleluya birumvikana ko arabaki hari abaki Yesu bari bafite ikibazo ariko barahakira barongera babaka rero twaje kubakorera ikiganiro tugibwira abantu ba ngo igihe kigeze Yesu ya arangije yumva ko agomba kujyayo ngo bamutuma arabwira ati dore musaza wacu yarwaye ndetse n'indwara arwaye irenda kumwica iyo usomye muri mutima bw'isuku bwa Yohana kuko bwanditswe na Yohana mu gice cya 11 umurongo wa mbere ugakomeza usoma icyo gice cyose usanga bavuga ngo amaze kurwara ngo Yesu ubundi akiri kumwe n'abarasa akiri gukora inshuti yabo ngo bararwaraga akahita bakize none uwo munsi akimara kurwara Lazaro ngo batumyeho Yesu baramubwira ati rero musaza wacu ararwaye ndetse n'indwara arwaye twayishakiye imiti yanze gukira ariko turagusaba ngo uze ugukize ariko Yesu arabasubiza ngo iyo ndwara arwaye niyo guhesha Imana icyubahiro byavugaga iki ni uko yageze kwa Yayiro ngo ageze ku mwana wa Yayiro ngo amukoraho ngo arangije amaze gukira ngo nibabe hagakira bwa abafarisayo bene baravuga ati n'ubundi tuzi ko iyo umuntu wacu yapfuye amara iminsi ine iminsi ine yashira nibwo abasha kumushyingura kuko aba amaze gupfa ariko iyo minsi ine itarashira wa muntu aba akiri muzima none umuntu arapfuye arangije Yesu amukozeho biriya ni isi yasa n'ubundi ntabwo ari yapfa Yesu yibuka icyo gihe yibuka y'inshuti ye yitwa Lazaro ubundi hari igihe ushobora guhura n'ikibazo kuko Yesu aba azi icyo azakora kugira ngo agukure mu kibazo ahubwo twageze mu kibazo unaniwe ese pasi hari igihe wageze mu kibazo nawe Yesu akakuzura ushobora kubaha nk'uko ubuhamya ariko n'ibyo Yesu yesu yagejeje umutware Yesu Yesu yanyiyeretse nk'umwana haba hari igihe twigeze kugira ibintu by'ibyago byateye igihugu abaturage baza guhiga ushaka kwica abandi baturage muri 73 nari umwana twihisha mu kibingo abaturanyi bacu baza n'amacumu baratemera ibigunda ngo batubone bageze nko muri metero ebyiri Imana ibibutsa imwe zacu neza bagiye kutugeraho kuko igihe isi izakibagirwa bageze imbere yacu nk'aha umwana atangira ati ntuzo kwaza ibyo zirashize batutaziriyeho abandi bashyira amacumu ku bucuti bariruka ibyo Imana iba yaduturokoye abazi ubu ndiho kubera iyo mpamvu abo twari kumwe nyuma ntibyapfuye noneho icyo ni kimwe ndongera manuka kuri esikariye 15 hashize imyaka ndavuga ndatebererana nikubita hasi Imana irankingira sinavunitse n'urwara sinavunitse esikariye 15 hasi ndi muzima ibyo ni ibintu Imana ngenda nyibwira umugabo wanjye ajya muri koma muri 92 ajya muri koma agiye muri koma bapimye basanga umwijima warangiritse burundu burundu bati uyu muntu nakira uyu munsi tumushyira kuri lisite mu murimo mu bitaro mu barwayi bose ariko ejo natabona umwijima arapfuye burarangiye bamushyizemo burakeye umwijima urabura
wakabura umwije murabura ariko nge nkajya mu cyumba ngasenga nkabwira imana ni uriya mwijima n'ubundi ko ari uwo kugira ngo umuntu ape bazira ushyire mu mugabo wanjye kire nshaka kwakira ariko sinshaka ko wapfa undi muntu nabo ngo barire agahinda afite kano kanya nabo bakagira njya mu cyumba ndapfuka nkajya mbwira imana mana ndakwinginze umugabo wanjye umukangure umurambure w'ikiganza cyawe kera akanguke nta mwijima w'undi muntu bamushyizemo umunsi wa mbere urashira nkagenda abaganga bati nitwumve impamvu kiriho uwa kabiri uwa gatatu ntago bumve impamvu kiriho ntago bumve impamvu kiriho nagira ngo baranadukundaga noneho bakanguka bati muracyari bato turababaye cyane umwijima n'utaboneka umugabo waje azapfa iminsi itanu irashira bose barumiwe batakigira icyo bavuga ngiye nsanga bambonye baza bamubaye bati umugabo wawe yakangutse ariko ntitubyumve ntago babyumvaga ntago babyumvaga ngo ubwubamye bwanjye kugeza uyu munsi iyo ntekereje imana rero niyo mbabaye nibuka icyo kintu nibuka ko nayibwiye ngo mana uwo urema umugabo wanjye muramuke w'ikiganza cye akanguke umwijima we muzima nta mwijima w'undi muntu ushaka ko n'uriya muntu napfa babara babara imana ikabyumvikana imana ni nziza imana ihabwa icyubahiro ibindi ni byinshi cyane sinabihombye uburyo imana yagukije umwingo birashoboka ko hari umuntu ushobora kuba ufite ikibazo cy'umwingo birashoboka ko hari umuntu ushobora kuba ufite ikibazo cy'umutwe wabwira abadukurikirana bari mu rwanda no hanze inshuti zacu hari igihe umuntu ashobora kuba afite ikibazo cy'ikibyimba mu mutwe ariko ni mu kanya turashaka kumusengera twumve yumve ko yesu akize ikibyimba mu mutwe birashoboka ko hari umuntu ufite umwingo birashoboka ko hari n'ubundi burwayi abantu bafite kandi yesu amanuke yesu yiteguye gukiza nk'uko yagiye kwa lazaro agakiza none wabasha kubabwira uburyo yesu yabikoze umugabo wo kubihamya haleluya ntuye mu buhorandi ubundi hano mu rwanda ni iwacu ndahakunda maza kenshi ariko ubundi ntuye mu buhorandi rero nagiraga ibibazo ngiye kwisuzumisha basanga ndwaye ikibyimba kuri serivo yanjye mu mutwe aho w'amagufa urayo umutwe bati gifite santimetero cyari gifite milimetero enye harimo amazi noneho barambwira ko bashaka kumbaga ngiye ariko nkaba nireberaga kuri yutube uko abanyarwanda basenga nkabona abantu bakirira ku masengesho mu mutima ndavuga nti sinshaka kubaho nanjye bariya abantu yeza akiriza hariya nzajyayo ubwo nkora randevu mbwira muganga ko nzagaruka ko ngiye ko operasiyo bayisunika bakayishyira ku rugo nshaka kujya iwacu kubera ndavuga nimva yo nza ariko mu mutima wanjye nari nzi ko yeza azankiza urumva ko wakwizera ngo nyigishe nza mu rwanda njya gusengera ahantu hamwe najyaga mbibona kuri televiziyo umuntu umupasiteri ati imana yanyeretse umumama urwaye ikibyimba cyo mu mutwe iramukijije aka kanya noneho bati nahaguruke ashimira imana nanga guhaguruka ndava ntibure ahantu undi tu arongera arahamagara agatatu imana ikijije umuntu ikibyimba cyo mu mutwe nahaguruke ashima imana ndebye mbonye nta wundi mumama wahagurutse ndahaguruka mpagurutse umupasiteri ati we imana yakunyereza mu nzozi zawe urakize ndetse n'ubu ejo uzajya kwa muganga urebe mpita mubwira ntabwo najya kwa muganga hano sintuye hano nzasubira aho bakibonye babimbwire ngarutse mu buhorandi nyuze mu byuma abazungu bahekenya za bombo gucukucuku ugashyira muri kompiyuta sepa posibe imana yacu irahambaye ikibyimba barakibura noneho ariko bakaba barambonye mukundwa w'umwingo bawumbwira mu kirimi cy'ikinerirambi cyitwa ngo sikiridi kirire nyoberwa ibyo ari byo mbibika gutyo ariko n'ubu nari nsanga ngira ibibazo mu mihogo ntazi ibyo ari byo noneho nje i Kigali icyo gihe umunsi bansengeye ikibyimba kigashira nsubiyeyo nanone kwishimira imana yanjye badusenge bati bankora ngo imana igukijije umwingo icyo gihe napinze na pasiteri naravuze ko nta mwingo ndwaye se ariko ndatashye ndabizirikana sinzi ukuntu imana yankanguye mu masaha cyenda z'ijoro ndi mu gusenga ndavuga ntibuze n'ikindi njya muri google ni umwingo witwa ngo uki mu giholandi nsanga ni bya bindi ndwara ndabibona ngo umwingo nsanga sikiriti kiriri na nyine na tiroyide mu cyongereza no mu gifaransa ndavuga ni nyagasani imana njyewe nsaba imbabazi kuko napinze wa mupasiteri ndavuga imana ndagushimye ko wankijije umwingo ndagushimye ko wankijije ikibyimba cyo mu mutwe nsubiye mu rugo byose barabipimye basanga ntabyo ngifite kugeza n'uyu munsi wumvise ukuntu imana ari nziza yesu rero ndamubabwiye ko ari umuganga ni umuganga w'abaganga bose aracyakize uyu munsi ni mu mwizere ibyo mbabwiye ni igihamya n'abaganga banjye ndasubiyeyo ndabibabwira kandi nasabye imana ko izakomeza ikajya mu imbaraga nabo nkasubiraho n'abahorandi nkabibabwira ko yesu akize
Imana iguhe umugisha turishimye cyane numvaga igihe kimwe wambwira ngo uvuye mu gihugu cyo cyuvuye mu Holandi waramamagaye urambwira ngo nzaza no ku Gisenyi ndaje ndaza ariko ko nari nzi ubuhamya bwawe bwinshi bugiye butandukanye ari nabwo buhamya twumvise kandi ubuhamya twumvise bushobora kureba uyu muntu ashobora kuba ari umuntu ufite umugabo urwaye nawe nk'uburwayi bukomeye nk'ubwo bw'umwijima ndetse yumva ko bategereje kumuha umwijima ariko yadukurikirana yatureba akaba yakira umwijima ushobora kuba ari umuntu ushobora kuba ufite ikibazo cy'umwingo ariko yadukurikirana akaba yabasha gukira ushobora kuba ari umuntu ufite ikibazo ndetse na kanseri yamaze kuza ariko Imana ibasha gukiza irakiza ibiravuga ngo ibasha gukora cyane ibiruta ibyo dusaba nk'uko imbaraga zayo zidukoreramo aka kanya najya ngutangarize waho uri wowe udukurikiranya ubuhamya bw'uyu mubyeyi bubasha nawe kuba bwagufata bugahindura byinshi biri mu mubiri wawe Shobora kuba uri kwa muganga ndetse byamaze kunanirana byamaze no guhagarara ndetse n'abaganga bavuze ijambo rya nyuma ariko Yesu niwe ufite ijambo rya nyuma urabyemera ko Yesu ari ufite ijambo cyane kuko urumva ijambo ryo mu twari wawe byari byamaze kurangira bo bamaze kwemeza ko nihataboneka muri yakomaye hataboneka uwo mwijima adashobora gukira ariko urangije uhagarara mu kwizera uravuga ngo ngewe ndavuze ngo nta muntu ugomba kubagwa kugira nta muntu ugomba gupfa kugira ngo babone kundo batanga umwijima kandi sinshaka nuko n'umugabo wanjye agira gute ari uwo ngo agomba kuba muzima ndetse n'umugabo wanjye akaba muzima iminsi irindwi ishize arangije Imana imukurayo iramugana uyu munsi aracyariho ibyo tubishimiye Imana nawe irangije irakuza ikumana kuri sekare 15 irangije iraza itanga matera haleluya imaze gutanga matera urangije uyicaraho Tuvuye ngo yakoraga nubira cyane. Imana irakora. Irangije iragukiza ikibyimba cyari mu mbuto. Igukiza umwimbo ndetse n'ibindi bintu. Hari n'ibyo tubasha kuvugira kuri kamera. Ni byinshi ntawabivuga. Irangize ibyimba dukorera. Ari kuri iri jambo ryitwa kwizera. Rivuga ngo iki gihe cyari igihe cy'uko uyu Lazaro yari inshuti ya Yesu. Ariko Yesu agiye akije umwana wa Yayiro ntibabyumva. Arangije yibuka inshuti ye Ngwarangije ngo ndetse banamutumye abantu ngo ndwara rwaye siyo kumwica ndaje ngo utangarize aho dukurikiranye iyo ndwara rwaye ya kanseri ntago ariyo kukwica Yesu nubwo iminsi nagiye kuyisibira nazo zagukiza iyo kanseri nubwo ufite ikibazo cyo munda ariko Yesu agiye kuza kugereho nubwo ufite ikibazo cy'uko waheze abantu barakoroshe ubuzima bwarahagaze ndetse uri muri ibaza uko bizagenda paralyze bayi paralyze uburwayi ariko Yesu nahagera maze Yesu bamutuma arabwa ngo iyo ndwara arwaye ntagariye kumwica niyo guhesha Imana icyubahiro n'aka kanya ubwo burwayi wawe urwaye ntagariye kukwica turi muri iki kiyaga turi muri iki kiyaga ariko ndagira ngo utangarize muri iki kiyaga turimo yuko Yesu ashobora kuza nawe akagusanga akabasha kugira ibyo akora uyu mubyeyi twamutumiye tuganira muri iki kiyaga kugira ngo avuge imbaraga z'Imana avuge n'ibyo akora kw'Imana ndetse byadushimisha kuba yari yaje mu Rwanda tukahita tumusura tukugira ngo abashe kutuganiza kutubwira kugira ngo abashe gukomeza benshi ndagira ngo utangarize ko Yesu yakoraga kera n'uyu munsi niko agikora kandi imbaraga ze zakoreshaga kirage n'uyu munsi nizagikoresha niba yaragiye ngo umunsi wa mbere urashira ngo batumaho Yesu ngo yarwaye kandi ameze nabi umunsi wa kabiri bakabasubiza ngo iyo ndwara rwaye siyo kumwica no guhesha Imana iki icyubahiro wibutse ko wa mwana wa Yayiro akimara kumusura ni bene abo ntibigeze babyemera bavuga ngo umuntu azuka amazi ngo umuntu bamushyingura amazi iminsi kiza umuntu amazi iminsi ne tumenye ko bishoboye uwo ngo ni yari yapfuye ngo ariko yibuka inshuti ye kugira ngo yibutse inshuti ye ngo amuteze uburwayi hari ibintu bitubuzaho kugira ngo Imana yakihabwe icyubahiro ishaka kudusimbutsa icyo kibazo kugira ngo izabashe kuduha ikintu ikibazo hari ry'ubukene bukuzaho ibwo ubukene bwakuzaho hari impamvu Imana irimo gushaka wirebera muri bwa buzima bw'ubukene ahubwo reba hakuriye ubukene ko Imana izakugira neza amina hari igihe ushaka ufite kredi ndetse akaryo yakuzengereje hari impamvu Yesu yemeye ko iyo kredi kugeraho nukujya ngo nayikuraho abantu benshi bazihane hari igihe avuga ati ndashima Imana ko Imana yanyishyuriye bigatuma na wa wundi wari ugiye kwiyahura abasha kuvayo hari igihe tuma Yesu adusheta nuko ari inshuti yacu icyatumye biriya bintu biza kumutware Imana ikamukura muri koma byakujya ngo n'uyu munsi ibyo Imana yako buri yasa kugera cyakava mu mubiri ntabwo uyu munsi wabivuga ariko kubera ko Imana yamukijije uyu munsi uravuga imbaraga z'Imana n'uburyo Imana igibasha gukiza iyo uza kuba utakiriho ikibyuma cy'umutwe cyarakwishe cyakaze cyangwa n'umwigo n'ibindi cyangwa waramanutse ukabanza umutwe hasi kuri sekare 15 uyu munsi wakavuze imbaraga zima ariko umuntu aravuga imbaraga zima hari uwamanutse agera hasi amaze kugera se ubungubu yabaye ikibazo yabaye paralyze ariko Imana ishobora kuvuga ati niba yarakije wa mubyeyi cyangwa yaramumanuye ikabasha gukora igitangaza nanjye ishobora kuza ikandima amagufwa ikongera ikamubuza aka kanya rero turi kumwe ndagira ngo nkubwire
urasa gutangariza abantu usengera abantu uje imana yagukoreye nawe wasengera kugira ngo imana ibakize haleluya ubasengere eh nuriya mubyeyi ufite ikibazo cyijisho nawe uze kumusengera nuriya mubyeyi ufite ikibazo nuriya muntu ufite ikibazo cya kanseri nabandi bose wibukuru agenda ubasengera kandi imana irakora hari abantu bakiri se yashika bameze nabi ariko babuze kwizera imana iri bukuri hari n'abantu n'ibitaro bitandukanye hari n'abari mu ngo zabo barwaye kanseri ndetse bwanga bananiwe ndetse basubije mu hari n'abameze nabi benda gupfa imana ibasha kugarura abantu mu buki mu buzima uyu Lazaro rero ngo arangije ngo Yesu abonye ko bamaze kugira ikibazo cy'umwana wa Yayiro ngo baravuga none arangije atekereza inshuti ye ngo aramurwaza ngo umunsi wa mbere urashyira bamutuma ati vayo tutabare nyamuneka birakomeye aravuga ati ninjyayo nkamukiza ntabwo abona imbaraga hari igihe Yesu ajyaga kukura hirya n'uyu munsi kubera ko ushaka kuvuga ati n'ubundi ni imbaraga zanjye ariko arabanza bakagushyira haraku bakabyandika bavuga ngo bajye guteza cyamunara mu gihe cyamunara Yesu akaba ari bwaboneka hari igihe urwara uburwayi bucyoroshye abaganga bakavura bagakomeza bakagira ariko bugakomeza bukiyongera waba ugiye gupfa Yesu aza cya gihe ibintu byamaze kwanga njya soma amateka kasanga Yesu uko yakoraga kera n'uyu munsi niko agikora nubwo abantu batabibona ariko Yesu niko agikora Yesu azaho ikibazo cyamaze kunanirana niba ukibashije kujya kwivuza aho Yesu arabyihorera ariko cyagiye amafaranga yashize cyagiye ibintu byose byahagaze umunsi wa kane Yesu ageze akagukura mu rupfu abaganga bananiwe amafaranga yagushizeho Yesu agera ku mubyeyi wari ufite ikibazo cy'umugongo ngo yari amaze imyaka myinshi ngo afite icyo kibazo ariko Yesu ahageze arimo kuvuga ubutumwa ngo aza kumenya ko nasanga Yesu uburwayi bwo bwafite bwo kuva bushobora gukira ngo ariko uwo mubyeyi ngo agera kwizera ngo arabyigana kugeza akora kuri Yesu ngo akimara kumukoraho ngo bwa burwayi burashira ngo Yesu avuga ngo hari umuntu mwese ba Petero aravuga ati natwe tugukozeho aravuga ati hari umuntu mwese ndagira ngo aka kanya nshuti yanjye wafite ikibazo cyo kuva wafite ikibazo cy'uburwayi bukomeye aka kanya ukore kuri Yesu gusa byonyine ngo akimukoraho arangije ngo Yesu aravuga ngo hari imbaraga imvuye baravuga ati natwe twagukozeho aravuga ati ariko hari umuntu mwese arangira ngo aramanika aravuga ati ni njye bati kwizera kwawe kuragukijije hari umuntu umaze imyaka 38 ari ku kigendezo cyitwa Bethesda yusomye muri Yohana mu bice bitanu usanga ngo uwo muntu yari amaze imyaka myinshi 38 ngo iyo amazi yirinduzaga ngo ukomeze gutya ngo iyo marayika yazaga ngo abafite abe babashyiragamo we ntiyari afite umuntu mushyiramo ngo ariko igihe kimwe ngo Yesu aza kuza imyaka 38 ishize ngo arangije ngo aramubwira ngo ikorere uburiri bwawe ugire gute wigende aramusubiza ngo iyo amazi yibirinduye abantu bakaza abafite ababo babashyiramo aravuga ati ndavuze ngo ikorere uburiri iyo Yesu yahageze aragwira ngo ikorere uburiri bwawe ugende wa muntu uri ku gisasiro ikorere uburiri bwawe ugende kuko Yesu yahageze amen twajya ngo bibije bihamya by'uyu mubyeyi kugira ngo abashe kubikubwira ibyo Imana yakoze bikomeye kugeza n'uyu munsi Imana hari n'ibindi igiye kumukuriraho hari n'ibindi icyagwe kumukuriraho hari n'ibindi buhamya Imana igiye kumuha kuko hari ibindi bintu arimo kurwana nabyo kandi nabyo agiye kubonamo ubuhamya kino gihe tuzabibaganira cyangwa se abahubamya bwabyo kuko Imana yacyakomeje gukora ibyiza byinshi nubwo ahura n'inama ariko Yesu aracyakomeje gukora ibyiza byinshi uyu rero ngo iminsi ngo umunsi wa mbere urashyiraho uwa kabiri urashyiraho ngo uwa gatatu uwa kane ngo aza gusubirayo ngo agire ngo asanga Lazaro bamaze kumushyingura baramuhambye byaranarangiye ngo aramubwira ngo iyo uza kuba uri hano musaza wacu ntaba yarapfuye ndetse ahantu ari na bose byaranarangiye aravuga ngo nakubwiye ngo niwizera urabona ukuboko kw'Imana haleluya niwizera gusa byonyine urabona imbaraga zidasanzwe najya nkubwira wowe uri ku gisasiro najya nkubwira wowe abantu bavuyeho najya nkubwira wowe imiryango yavuyeho najya nkubwira wowe inshuti zavuyeho twagiye twabereka abantu bajyaga bafata abantu bakabohera turabereka hari abahakiriraga bakahakirira hari abantu benshi bahakiriye twagiye ngo turabajyane tubabereke benshi barahakiriye hafite amateka akomeye hari abantu benshi bahari bakiriye kuri kiriya kirwa nawe Yesu yagukura muri ibyo bitaro nawe Yesu ngo umunsi wa ngo arangira avuga ngo mujye kunyerekaho Lazaro ari ngo baragenda baramwereka ngo Lazaro ngo arangije mwaravuga ngo mukure urutare niwe mwabishyizeho najya mubwira wowe ufite ikibazo Yesu agiye kuza ategeke gusa bavuge ngo kuraho urutare gusa najya Yesu agiye kuza kuri cya kibazo ufite aravuga ngo bakureho urutare gusa nubwo uvuga ngo byanutse nubwo uvuga ngo ibyagezo byawe byinshi nubwo uvuga ngo abana babaye ibigoryi nubwo uvuga ngo intambara zahagurutse ariko Yesu agiye kuza kandi Yesu namara kuza arakura ikibazo Yesu niwe yakoze igitangaza haleluya Yesu niwe yakoze igitangaza ntabwo ari kimwe yagikoze kenshi yakoze ibintu byinshi none se reka nkubwire ubu ngubu reka nkubwire Imana niyo yagize neza Imana yagize neza reba ikintu cya mbere Imana yakoze ubu ni mu gihugu cyo mu Buholandi ibyo nabitarutse hari ubuhamya burebure hari ubuhamya bw'ukuntu wageze mu Buholandi n'ubuhamya burambaye nabwo iyo mutekereje ndavuga ni wa mana uri Imana ibihe byose
tuzakomeza ariko Imana irangije muterura abantu batamwemera abantu bose bamutegaga iminsi bavuga ngo ntacyo azimarira ntacyo azageraho ariko abantu bavuga kubaka kanya bose ubu ngubu iyaje afitizwa no ku mazi niwe twasuye hano hirya gato wenda twaza kuhabereka ni muri ano mazi yo hakurya hano ariko abantu bakaza bakavuga ati bakamusura ni umubyeyi muzima umubyeyi ugira urukundo afasha abantu benshi akora ibintu byinshi byiza Imana igenda imukoresha byinshi reka tujye tubukora ku Imana hari ibintu byinshi Imana igenda gukoresha kandi Imana ikubikukoresha ari abantu bagusengera utazi ari byo bituma Imana igukuraho ayo makanseri ari byo bituma Imana ikura umugabo muri koma kuko hari ibindi bintu buriya umuntu bicaga Tabita njya mugiranya nawe kubwo ibintu ukora abantu ufashe n'ibyo ukora Tabita ngo arangishe yaboheraga abantu yaboheraga iki ariko ngo igihe kimwe apfuye ngo Petero aza kwaca asanga ariko ati ntago mubizi icyatumye Imana ikize kibyimba ni ibyiza Imana yagukoresha tujya tubivuga abantu bo Imana yakire neza hari abantu Imana yahaye akazi hari abantu Imana yahaye amafaranga hari abantu bafite ubushobozi we nta n'ubushobozi afite cyane burenze kurusha abandi ariko Imana yashyize urukundo muri we rw'uko agenda afasha abandi kandi Imana ikamukoresha ndetse igafatanya n'abandi Imana ikagenda ikora ngo ariko ngo arangije Tabita ngo yari yarapfuye ngo ndetse ngo byaranarangiye ngo ategereje kumushyingura ariko ababyeyi abapfakazi bararira ngo dore imyenda yatuboheye Petero ahanyuze gusa akimara kubibona aravuga ati habaye iki baravuga ati we ntabwo wabimenye hari umuntu hano wajya kudufasha nk'abapfakazi nk'imfubyi nk'abakene none yamaze gupfa ninde uzabikora ngo arangije ngo Petero arigenda ngo arangije ngo arasenga ngo arangije amugarurira abantu abagarura muri ba bantu aravuga ati komeza ukora imirimo yawe bivuge ngo hari abantu Imana yagiriye neza njya nkunda kubwira abantu avuga ati buriya inzu ufite ntabwo ari uzamurikira imbere y'Imana ariko umuntu uhaye inzu kugira ngo ayibemo iyo niyo uzajyana mu ijuru imyenda wambaye ntabwo uzayimurika imbere y'Imana ariko uwafashije niyo myenda uzajyana imbere y'Imana abo wagaburiye umuceri niwo uzasanga mu ijuru mbega byo mu muceri waririye mu isi ukawurya wenyine uzasigara mu isi ibintu byose ibyo waruhiye aya mazu ibitabashwa ibikomeye byose uzabisigaza mu isi icyo uzajyana ni uwo wafashije ni uwo wagiriye neza ni uwo warwaje arwaye ni uwo wakoreye ibintu byiza nibyo uzamurika imbere y'Imana bivuze ngo tuzamurika ibyiza twakoze Tabita ababyeyi niwo bamuhamirije bavuga ibyiza yakoze baravuga ati dusubize umuntu wa ngo arangije ngo Petero amusenge ngo aragaruka bivuge ngo rero hari ibintu byinshi Imana yakoze ngo arangije ngo ni mukure w'urutare turi ku ijambo ryayo mukure w'urutare niwe mwarushyize hari abantu benshi bafashe hari umuntu akakanya bashinguye bashyize ahantu ndetse n'urutare rwamaze kumuzenguruka ariko akakanya Yesu arimo aravuga ngo nibakure w'urutare rw'ubukene arabwira ngo nimukure urutare rw'ubushomeri nimukure urutare rw'inzara nimukure urutare mwabapfumu umwe mwabarose imwe mwashyizeho niba bari mwebwe mugenda mu rukure kuko nimwe mwamurose nimwe mwamuteze biriya nimwe mwamuheje mu bitaro nimwe mwamuheje mu rugo nimwe mwamuteje kanseri nimwe mwamuteje diyabete nimwe mwamuteje indwara z'umutwe nimugende mukure urutare Yesu aje gutegeka kuri wa mwazi wawe ukora biriya Yesu aje gutegeka kuri wa mwana we bagize kuriya Yesu aje gutegeka nibakure urutare kandi nibazongera akabwira n'abafarisayo bari bagose bo bari bashyizeho urutare Yesu arabwira ngo mukure urutare nimwe mwarushizemo birashoboka ko umuntu yagufata agashyiraho urutare ariko nyuma Yesu arahari birashoboka ko umuntu yaguteza ibibazo ariko Yesu arahari birashoboka ko umuntu yaguteza ubushomeri ariko Yesu arahari birashoboka ko umuntu amafaranga make akajya kuramurika ndetse akaguteza inyatsi ndetse bakaburi muri cyamunara ariko Yesu arahari agiye kubategeka baze bakureho birashoboka ko hari abantu bagushyize mu madeni ndetse baguteza ibibazo ariko Yesu aramanutse agiye kubwira ngo akure urutare hari abo agiye kubwira ngo akure urutare basi hari abo agiye kubwira ngo akure urutare Haleluya. Urutare ruri mu byawe ariko Yesu agiye kubikura. Hari urutare rusa rwitambika ariko Yesu amanukiye gukora urutare. Ngo birangiye. Aravuga ngo nimukure urutare ngo basanga bamuboshye uziko aba bantu nta nubwo ari beza ngo uziko bari bamuboshye amaso baboshye amaboko baboshye n'amaguru aravuga ngo niyo migozi nimuyibukureho mwamukuraho imigozi birashoboka ko nta kintu uzi birashoboka ko nawe ababigukora utanabazi ariko Yesu agiye gukuraho ibitambaro byo maso ubasha kureba birashoboka ko amaboko yawe utabasha kwinyeganyeza abanze baza bagakubita ariko utabasha kwiyaka Yesu agiye gukuraho ku maboko kugira ngo nawe ubashe gukora birashoboka ko hari ibyo baboshye ku maguru ariyo mpamvu uheze mu bukene ariyo mpamvu uheze mu bushomeri ariyo mpamvu inzara yabaye inzara ubukene bwabaye ubukene Yesu yavuganye nawe cya gihe n'uyu munsi aracyavugana nawe akubwira ngo ajye kugukura mu bushomeri birashoboka ko baboshye bakakubaga
kumarika hanga kugira ngo utazuba ku rugo akakanya wa mukobwa na wa musore we birashoboka umfakazi we birashoboka ko wa Mary Field nubwo bakubashaka gushira hanu Yesu amanutse kugira ngo agukure hanu birashoboka bakuzirica hanu bakaguteza uburwayi bukomeye ndetse bikaba byananiye Imana ibasha kuro paralyse Imana ibasha kuro kanseri Imana ibasha kuro iruzo munda Imana ibasha gukiza amaguru Imana ibasha gukiza ubwo burwayi bwo kuva Imana ibasha kuzigakora ibirenze cyane ibyo usaba Chiri choje chao, mwaraje mwaranyi chongo bose barumirwa abasadukayo baravugaga ngo imuntu yamaze gupfa ngo azukira handi batangira gukorwa n'isoni biro icitumye uhura n'ikibazo nukuye ngo Yesu nabasha kugwa yansu yawe benshi bazasebe igitumye Yesu yawe kinze kuboneka nukugira ngo Yesu abareke bamanze bavuge Yesu ageziramo bamaze kuvuga akaza kuri yanzu akayigwa kugira ngo baboneke Imana ifite imbaraga nawe uzavuga imirimo y'Imana uburyo Imana itabara birashoboka ko wamukobwa ukuze ariko Yesu agiye kubohora umugabo cyangwa wamusore we kugira ngo nubwo bavuga ngo ibyaha wundi bizashoboka agiye igihe kirageze ngo kubwa ibyo batsinze intambara nyinshi banyuzemo igihe kirageze ngo Yesu abashe kukubakira urugo aguhe n'abana birashoboka wamubyeyi we kumaze imyaka nyinshi ntabwo ugomba kujya mapfumu kugira ngo uzabone umwana bashobora ko bakuzinze bakakuzirikira hano ariko Yesu agiye kubabwira ngo bakure urutare kuko nibo bashyizeho Yesu agiye kubabwira ngo bacange kugura imigozi kuko ari bo bayishyizeho bijya mapfumu wijya kuragusa tegereza Imana gusa yakuze ko izaguha umwana kandi izamuguha najya ngo ntagaze umuntu wese udukurikirana Yesu agiye azamu kibazo kandi akarangiza ikibazo turimo gusoza rero najya ngo tubwire abantu bose badukurikirana abari mu Rwanda n'abari hanze uyu mubyeyi kubwa ibyo Imana mukoreye yabaye mutumirwa wacu uyu munsi tureke twamuzanye kugira ngo tubashe kuganira kuri tuganire kuri cano yacu kugira ngo nawe tubashe kumubwira imirimo y'Imana kugira ngo atubwire imirimo y'Imana n'ibyo Imana yamukoreye ndetse n'abadukurikirana babashe ku babashe gutinya babavya ati Imana yakirashoboye uko Lazaro yamukuyemo imigozi igacagurika niko yasigacagugura imigozi yawe niko yakuremera ubuzima niko yakugenderera niko yahindura ubuzima bwa rero agiye gusengera wafite ikibazo cy'ikibyimba wowe ufite ikibazo cyo munda wowe ufite ikibazo cy'umutwe wowe uri mu rugo wowe uri aho uri hose agiye gusengera kugira ngo nawe ahuri utangire uremerwe imibyiringiro nasoza nanjye nasenga niturangiza tumara gusenga wowe wizera uri mu bitaro wowe wizera uri mu rugo wowe wizera aho uri hose twagira ngo kubwira ibyo Imana yagiye ikora nibyo yagukoreye uratangira ushima Imana mu isengesho unavuga unasengera abantu uya ati ndashima Imana ko ari byankoreye kandi mu isengesho uvuga ati Imana ndaburya ni nge wa mubyeyi wagiye ukuriraho kanseri ukiriza umugabo unyiza ukuraho hari ibyo Imana yagiye gukorera none uraza no kwati kandi namwe mutagire mu izere hari Imana ibasha gukuraho indwara zikomeye iyi yangijije nawe yagukiza kugira ngo nawe uzahubuhamya abantu ni karibu rero ngasenga ntakibazo turamukumurikiye yewe Yesu Kristo uri hano hano nene stayo bini uzadukurikirana wese arwaye indwara zikomeye uri mu rugo nakire uri mu nzu nene stayo bavuyeho nakire uri paralize nano stayo urwaye umutwe urwaye mu nda urwaye umugongo ubabaye izene mene stayo wese nakire kuri Imana ikiza kuri Imana ikiza ukabigaragaza hatone stayo jya mu ngukize jya kwa mu ngukize abari mu ngo zabo bakize n'isi abari mu bitaro Isina rya Yesu kora imirimo n'ibitangaza turahagarika karande turahagarika imbaraga z'abarozi turahagarika imbaraga z'abakonikoni furahana umukerepo uriya mubyeyi genestaya buro prarise genestaya mo turasengera umukobwa isina rya Yesu buri muntu wese urwaye uzadukurikirana ufite ikibazo wihebye ugiye gupfa n'umugore mu buzima uko wafashe rasero ari maze kane ari mu gituro hayo ngo nibamukuremo abashizemo uyu muntu nibongera bamukuremo abamukizemo abashizemo urutare uraho urutare utare rw'ubukene utare rw'ubushomeri utare rw'uburwayi uraho urutare rw'uburwayi kuko Imana ibasha gukiza turagushimye haleluya haleluya ye mana we lelestika ya mini nukize Kristo nukize Yesu kiza cyane Kristo urakoze kukumanutse urakoze kuzengurutse yewe Yesu Kristo reka urakoze kubikoze urakoze kubikoze urakoze kubikize urakoze kubakijije urakoze kubakijije mu izina ryawe Yesu Kristo haleluya haleluya amina amen. Since I'm